ntabwo uburyohe bwo birangira uburyohe bwo muri Bwana bitangira ari uburyohe bikarangiza ari imibabaro uzasigira abuzukuru n'abuzukuru bawe ibyo bita karande iyo biba ngombwa ngo umwana tumugure nk'uko tugura ibirayi cyangwa amahuso aba ari akantu gato mibabaro iyo ubushake bw'Imana abakristo benshi iyo bahuye n'ibisharira n'ibirura n'ibise barahunga barakwepa barakwepa nicyo gituma ubukristo n'abanyantege nke ku cyacumi ku maturo kubaka ikanisa bakristo baba bebe ba buri munsi abo bantu ntibagira ijisho rireba ngo riterere semene haleluya. Ibyishimo noguma kuvuga abantu ngahekera muri ayo isaha zikadushirana ariko kadusome mu Baheburayo ibice 10 umurongo wa 36 Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 36 haravuga ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Amen. Yeme ndaguma mvuga abantu byagumye kusa shimiye Pastor Matthias ushize twari kumwe Nairobi turira mwivuga butumwa namusanze hano numva biranejeje mane kugire neza Pastor kabisa hanyuma uyu munsi tugize iminsi twiga ubushake bw'Imana biga ushake bw'Imana ibyo jambo niyo teme abavandimwe bacu badutumira nibo twasanze bafite ijambo ryitwa ushake bw'Imana muranyumva dufite ibikorwa bibiri ngiye kubwiriza hanyuma ndaza gukora n'ikindi gikorwa nyuma ariko umwanya muto umwanya bampaye byose ndabikora kandi dukomeze twubwe neza ndaganira ijambo rivuga ngo ushake bw'Imana. Imana yaraturemye kubw'ubushake bwayo kuko yabishatse Imana yaturemye kubw'impamvu zayo apana kubw'impamvu zacu Imana yaraturemye kubwayo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza Imana yaturemeye impamvu zayo Imana yaturemeye ubushake bwayo turi projet turi umushinga w'Imana turi projet y'Imana turi umushinga turi abantu Imana yaremye kugira ngo bayinezeze kwinezeza no kugira gute ni ugukora icyo ishaka Imana ntiyaturemye ngo dukore icyo dushaka. Imana yaturemye kugira ngo dukore icyo ishaka. Hanyuma binezeze yumve iranezerewe nuko. Niyo definition. Ningari ubwo butumwa ndaguma gusanze nguruke mugani wa Serende yigeze gusoma ijambo hano. Warambwiza aravuga ngo asigaye ni ukurondogora. Ngo ku ijambo ni iri byarangiye. Wagiye kurondogora yaraturemye ngo dukore icyo ishaka binezeze abakobwa n'abahungu bagiye gushaka aho wavuye kuri papa wawe na mama wawe bakubyaye apana kubw'impamvu zawe kubw'impamvu zayo
nawe ugiye gushaka ubyare apana kubwa impamvu zawe kubwa impamvu zayo impamvu zawe ziza ubugira kabiri priority ikigenderewe si wowe ikigenderewe niyo amen niko bimeze niko systeme yubatse imana yaturemye kubwa impamvu zayo apana ku impamvu zacu ziza nyuma izayo iyo umuntu amaze gutahura icyo kintu ntabwo uba mu buzima bwo kwiganya hari indirimbo kera twaza turirimba ubundi tu nimukiganire ngo muzarike fra fatamine left cyangwa arukiri bebe twese urayizi nimukiganire pasteri bigabo na iriri mweze miku ubundi uriya niyo kondigiteri mukuru nimukiganire aha zose nimubanze kera navzish aha komeza paste yego nimukiganire ngo musambara iki uko somwe jurazi ko mubikwiriye zose nimurebe Sarura, ibihunika mu kigega ariko so wo mwijura arabigaburira nazo ukomere imana amashyi iyo umuntu avutse hari umuririmbyi sinzi nimba ari umukongomani nimba ari umutanzaniya yaravuze ngo umwana avutse ngo azazana na gasahanike eh ninde no muri Kenya eh ngo iyo umwana avutse imana iziza iba yakoze bije yo kwambara iyo kurya iyo kunywa ya transporo azaba hanyuma ibyo byose ibimukorera kubera iki kugira gusa ngo wambare urye usana gasanu za izishira umuceri ishira inyama ishira ifiriti ishireho ibiki za mayoneze ishireho nibindi bya bindi byose ukunda nurangiza urye kubwa impamvu zawe gusa numara guhaga bigende numara uzare urere wigishe bamwe bashibura abandi muri Amerika hanyuma ngo birangirire biguturneho gusa birangire bizabiva kuri wewe bihekere kuri wewe eh sibzo kaps izanya gasahanika umwana azavuka kazana gasahani ikazana ikakugaburira ukarya ukanywa ukambara warangiza kwambara kubwa impamvu zikigenderewe hari kigendere Haleluya. Kubwa impamvu zayo. Yabikoze wari. Yabikoze wambaye. Yabikoze uramahoro. Yabikoze wabyaye. Kubwa izihe mpamvu. Kubwa ubiturune gusa kuri wowe. Kubwa impamvu wagiye iburayi. Wowe waseta. Kugira ngo urye uhage numara udamarare. Ega wewe sibahati. Mugani wa kabiri. Gawa wasi bahati ntabwo eh niko bimeze uji urayo gara kutungu gire gutuje hari yobwire gute ube minister ube penane ube riya uburiya kubwa kubwa izihe mpamvu kubwa impamvu zicubahiro cyayo nikubona icyo yakuremeye
kugira ngo ukore ubushake bwayo uriho kubwo gukora ubushake bwayo turiho kandi ubushake bwawe hari ibyo ushaka birahari bijya tuzatubasengera akiriza mu izina rya Yesu akiri modoka mu izina rya Yesu akira murabizi ngene tuzatubagirira namwe mukavuga ngo turakiriye kandi bakabibona ijambo ry'abatambyi rirakomeye tukarikinisha kandi mukabibona nyuma yaho kubwa impamvu zayo hari abantu bumva nirangiza kumuha ibi akubwa biguturuneho bikurangirira siko bimeze ngo ni ubuyobe haleluya basore bato nimba muriho kubwa impamvu imana bashizeho kugira ngo mubeho ariko mubeho hari icyo yabashiriyeho mwebwe hari icyo yabashiriyeho imbaraga z'umusore ubwiza bw'umusore ngo niki n'imbaraga ubwiza bw'ubusore bwanje pastor bigabo yaribagiwe yagiye mu gipasiteri bwiza bw'ubusore bwanje icyo wite kashaka harya yose yankomeza bwiza bw'ubusore ni ugukubita igitoko gusa ukambara deshire ukaja kuri WhatsApp ukaja muri kaminuza ukarangiza ugakora ubuku nuko biturne siko ibyo byose nibihaba bifite aho impamvu biraza biturune ariko impamvu ijisho rero ribirebye iyo mpamvu ijisho rirebye iyo mpamvu nicyo bibiri twigisha ijisho rirebye iyo mpamvu nimba nambaye Paulo yaravuze ngo mubibaho byose nimba ibiriho byose niturya tugahaga nitwambara tukaberwa nidushaka tukabyara nitugira gute na gute ngo ibyo byose biza biba ngo kubw'icyubahiro cyiki cy'Imana kuko yabishatse ariko abakristo webwe muri iki kinyesha nagira ngo tugaruke ubushake bw'Imana rimwe na rimwe buraryoshe ubushake bw'Imana nibuhura n'ubushake bwawe na matabza ya mavuta ubushake bw'Imana nibuhura n'ubushake bwawe na matabza ya mavuta ariko ubushake bw'Imana nibudahura n'ubushake bwawe kandi ahanini tubiza bihu ubushake bw'Imana pasiteri nibuhura n'ubushake bwawe na mata aryoshe abyaye amavuta amata ni sawa amavuta ni sawa na mayero n'amadorari sawa udafite amayero ariko ufite amadorari sawa na mata abyaye amavuta ariko ubushake bw'Imana nibidahura n'ubushake bwawe uzohunga ubushake bwawe uwo ntiyatuye ubushake bwawe ntiyatuye kandi abantu dukunda ubushake bwacu cyane we abantu bakunda ubushake bwabo we icyo bita uburenganzira bw'umuntu uburenganzira ngo ni uburenganzira bwawe cyo ni igihe ko wizirikiyeho pandi igihe ko gisasu grenade izagukorera igitangaza abantu bakunda ubushake bwabo cyane bakobwa bato apana nusanga ubushake bwawe buhuya n'ubushake bw'Imana aho ni sawa uzicara urambye
ariko nuverifia muri iki gitabo ugasanga ubushake bwawe ntibuhuye n'ubushake bw'Imana uzirukanga ukizwe n'amaguru. Iyo tubivuga gutyo, reka ngaruke ku ijambo nabwiye abakristo, iyo tubivuga gutyo tubibona surplus, turuzi uko mbivuze gutyo bamwe barabyinjiza babita, ariko yaba wa ibyo wakoze byose byari direct bikazabi bikugiraho ingaruka, wakora ubushake bwawe utari ubushake bw'Imana bikama bikugiraho ingaruka. Iri somo ryari kumvikana cyane, naho uko mvuze gutyo ubushake bwawe n'ubushake bw'Imana, kureka ubushake bw'Imana ukajya mu bushake bwawe. Tubivuze gutyo uramahoro urambaye, ntawagukubise, nta mapingu bagushizemo, fete ubona nyina urataha umwaka ushire undi ushire, hanyuma usoze guhura nabyo nyuma. Tambaho urugero, yaba twari dufite kapeti geronomu gatoya hano ku ikanisa, iminsi yose wagendeye mu bushake bwa butari ubushake bw'Imana babe nk'abakurazamo, ubanze wumve kuko womenya ko ubushake bwawe ari bubi ubushake bw'Imana ari bwiza. Yaba hari kapeti geronome, apana grand geronome bigishirira bakikurambikira cyangwa kigira ngo joro rimwe kizoza kizima bashireho ikindi, womenya ko wakoreye mu bushake bwawe ari yatuye mubi. Nawe uko mbivuze gutyo ni pi usa iryo jisho rireba kure rikamenya ko ubushake bwe bw'umuntu iyo budahuye n'ubushake bw'Imana bigaririya bikamuhindukira ikibazo atazashobora gukosora. Iryo jisho Satani yaragishe yarishizemo ibishingwe byose birimo ntazamo, ngo bafite amaso ntibabona, ngo bafite amatwi yo kumva ntibagira ngo kibaza amatwi temba. Satani yarayimenye ushake bwe. Aba bagabo bose tuba tuvuga muri Bibiliya, aba bagabo bose tuba tuvuga muri Bibiliya baragiye bafata ubushake bwabo barabushanyura barabutwika barabugira gutya barabutwika, hanyuma inkunda kuri igisirikare ni cyiza cyane. Igisirikare iyashitse imbere ya Fana aza kuraho ubushake bwe akaja mu bushake bwa Fana, komanda ni uzu icyara akicara gen akagenda kuri muza mubona abasirikare bakuyemo ubushake bwabo baba muri gahunda ya Fana yo kwa bafa nava sevi ayi tamu sevira mu Kristo wa bibiri yavuga ngo ufatikanye naye kwihanganira umubabaro no kumuki kumusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Iyo umuntu yemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ubugiye mu butware ubuvuye mu gisivire, mu gisivire icyo twita ubushake bwawe, ubugiye mu bushake bw'ubundi bwawe, hanyuma ukumva ubwo bwami ukabumenya ukabukoreramo, ukareka ubushake bwawe ugakora ubushake bw'ahantu wayobotse. Aba bagabo bose tuzatuvuga b'indwara, aba tuza dusoma muri Bibiliya baragiye bava mu bushake bwabo babukuraho. Yesu ageze i Getsemani Gorigota, firime yose iraza, firime televiziyo iraza, bamukurura ubu urusika bamuca imisatsi bamukubita, abona firime yose arahindukira avuga ngo da ngo nimba bishoboka iki gikombe kindenga, ariko aravuga gute, aravuga ngo ntibibe uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Ntibibe wa mana ku bushake bwaje iyi minsi yo twari kuyireka, ariko kubera ko atari ubushake bwanjye ntibuhuye n'ubushake bwawe, nicyo gituma ubushake bwaje mburetse
pisamo ubushake bwawe ubushake bw'Imana kwari kugira gute kwari kumemenagura kwari kumuhonda kwari gukubita ibigori bagazashira kera bagazashira ubugori mu mupfu kugira ngo aho kugira ngo wakugira kugira kusomare na akaruri murakaza barumwe banyamugende bakaza akazu gato yabashizemo ibigori kugira ngo uzogira uca bagafara bamukeshe urubagaza gashira mu mupfu mugatora imihini kubita ibi nandi byose ibigori bigatandukana n'iki imitiriti iyo firime Yesu niyo yabonye abona imihini mibabare ikomeye aravuga ngo iyi misiyo tuyireke papa duhindure kabisa ariko ngo arebe muri kare mu gitabo iyi misiyo ngiye kwinjiramo byari byiza ngo nyereke ariko mwana tiba ubushake bwawe bise mu ubushake bwawe haleluya pima sove ja kuri sente sha rimwe na rimwe ubushake bw'Imana uzaburura uza umukubita mu kanwa gutya ukaru apana gushare kurura uza ukubita gutya amarasa akaza aka ariko umenye kuko ntureba ibyo ntureba uburure reba ikizava mu burure reba ikizava mu mibabaro dore icyavuye mu mibabaro ya Yesu Kristo n'itorero tuzaba ibihumbi turamye umukiza tuzamuririmbira twese dore icyavuye mu mibabaro ya Kristo n'abarevera dore icyavuye mu maraso ya Kristo n'abaririmbyi dore icyavuye muririmbyi avuga ngo jewe nari imbata agira gute apfa umudendezo jewe nari iki nari impumyi agira gute arampa umuntu jewe nari intumbi ngo nimwumve ayo maho yavuye mu biki yavuye mu bushake yavuye mu bushake bw'Imana ariko mu mugusharira no mu kubabara aremera arya umubabaro arakanja maze gucira acira itorero ibise ntibiza biryoha hari ababambwiye ngo mutamu mwagiye kubisa narahageze kwa muganga naje mperekeje uwacu ayi wewe amakuba n'imibaba mwabantu abantu bose baza bubaha ba mama zoza mubareberiya mubabwire ngo tafazari iyo umwana agiye kuza azahera uzi ko baza bahera ku munsi batwite ijoro rya umubiri kwa muhinduka n'imbaga zaga inyama kabagiye ku makara iziba jana ahantu watoya se hari uwo neza yanabwira umugabo ngo iyi televiziyo yagaza yumva gusa yananga y'amakuru akamagira ngo kuri televiziyo niki ngo yumvishe iki murimo ntikimwemerera ntigishaka kuri televiziyo yamabwira umugabo ngo ugende uyifate uyijane mu gihumba uyigurire ikirenge tuyororose sinshaka uwo harira se yamayifata ayijana mu gihumba ayigurira rene mu Rwanda uzogaruka umugore umwana shefu mukuru yaje bakristo batagira icyo batwite imibaba none iyo bigeze muri wa mwanya umwana agiye kuza shefu agiye kuza umugore umwe yarwayamagira ngo karateka
uko yagiriye nde yagiriye umugabo ngo mugende umubwire ngo ase hano niki cyabaye nta guseka nta kurira kurira biba bikiri bito iryo somo ni igisomo rikomeye cyane niki nikigiye guseruka muri we iyo biba ngombwa ngo umwana tumugure nk'uko utugura ibirayi cyangwa amahuzo gasoroshe aba ari akantu gato mibabara iyo ubushake bw'imana abakristu benshi iyo bahuye n'ibisharira n'ibirura n'ibise barahunga barakwepa barakwepa nicyo gituma ubukristu ni abanyantege nke ku cyacumi ku maturo kubaka ikanisa turuzi mwamwubaka ikanisa tuvuze ngo murebe abantu bangana gutya tuvuze ngo twuzuze ikanisa ni uku tuvuze abantu ibihumbi bitanu zonarwa kubaka ikibanda ho hano tuzoka inzumba se ndazumba umugabo umwe aza afata etaje akayuzuza akagura iyindi akagura ibibanza akagura muri ya mirimo ariko tuvuze ngo tugire icyo dukora kubw'uyu murimo ngo jewe n'umuryango wanje ngo dutanze ngo 15,000 umupfuko w'amakara ye birashoboka ko umupfuko w'amakara ibyo ari byo afite ariko shingiye ku bushobozi ufite shingiye ku bushobozi ufite niki cyo tunanira tuvuze ngo tugire icyo dukora niki cyo tunanira ariko kubera ko tutazi ibyanditswe ibintu byose biragoye abantu batazi batagira imboni ireba ubushake bw'imana ibintu biragoye ibintu biravunye ibintu ntibishoboka urusengero ibintu ntibishoboka abagabo bose muza mubona dusoma twubaha duterera amasariyuti n'abantu iyo bagiye mu bushake bw'imana bagahura n'ibirura ntibakwepa barabikanja kugeza babimize icyo nkundira ubushake bw'imana butangira ari uburure bitangira abigoye bitangira ariko birangira bizaye umwana umunezero w'umwana umunezero w'umwana umwana araryoshye kuruta ibindi bintu byose bibaho naramwumvise kiri umusiribateri abasiribateri ntibaza abantu bazabona gusa ba nyina bicaye babakikiye umwana araryoshye ubushake bw'imana butangira ari uburure butangira ari ibibazo butangira ari amarira ariko bikarangira birangira gute reba iherezo reba inyuma nyuma y'ubwo burure ariko ubushake bw'abantu haleluya ndabyibutse narabibabwiye ejo bundi ndabyibutse aka iyi musa mubona primus uburyohe bwa primus bitangira ari uburyohe bikarangira ari amarira musa mwumva amabwate bitangira uburyo muri bwate nigeze kugera mu gihe cyo twari twaje hano mu bukwe nibwo bwa mbere nari ngeze mu bwate twari tuje hano mu bukwe bwa kristi kera ashingira umukobwa turagenda tuje hariya iyo twagiye muri ahantu twagiye kurira nijoro ngo turangize turaza tuje gufata taxi voiture baratubwira ngo ntahandi twayibona ngo ni ku mabwate turaza kuko twari ducumbise hariya n'amazezi twari twaje ducumba gerizoga ni yacu abakristu bose turabazi n'abacu aha ni yacu twayibaye igihe kirekire ngo tugire gutyo tuba twinjiye mu kabyiniro ayi wewe murabizi se mvuga ko mutabizi ba gusa umuntu yonanirwa kubisobanura haba uburyohe baza barekura umuziki bakarekura hakaba ibintu hakaba amatara hakaba umuziki hakaba amatara hakaba ibintu byose bijyanye n'umubiri shitani yashyizeho kugira ngo ayobye abantu
usubigeramo zarogogoje bitangira ari uburyo bikarangiza ari mibabaro utazobabara wowe gusa uzobabara ugasigira umubabaro wawe n'abana n'abusukuru iyo ni consequence ntabwo uburyohe bwo birangira uburyohe bwo muri Bwana bitangira ari uburyohe bikarangiza ari mibabaro uzosigira abuzukuru n'abuzukuru bawe ibyo bita karande. Ushake bw'ima reka badusomere ijambo tuge kurangiriza semeni haleluya ko turigisha abakristu ngo bamenye ubushake icy'Imana abaremeye n'ukugira ngo bakore ubushake apana bwabo kandi bisabo babisanga mu by'Imana ishaka iyo ukoze icy'Imana ishaka uzusanga mu icyo ushaka iyo ukoze ibitari ubushake bw'Imana uzusanga mu icyo wanga icyo watinya guzugisanga iyo ukoze ubushake bw'Imana uzusanga mu icyo ushaka iyo ukoze ibinyuranya n'ubushake bw'Imana uzusanga mu icyo utinya icyo utinya n'ibyago n'amakuba n'akaga ni n'ugupfa n'ugupfusha n'ukugira gute iyo ukoze ubushake bw'Imana uzusangamwo icyo ushaka icyo wifuzaga ugisanga. Somere muri Yesaya umva ubushake bw'Imana ingene hamwe na hamwe burura uyu munsi ko turigisha abakristo ubushake bw'Imana Kristo ubushake bw'Imana muri Yesaya ibice 20 murongo wa kabiri 20 murongo wa kabiri dusomera Pastor bigabo dusomere cyangwa nimba Pastor Yesaya murongo wa kabiri icyo gihe ni Uhoraho yavugiye muri Yesaya tugendane gahore Pastor komeza mwene Amos aramubwira ati yego genda genda ukenyurure igunira ukenyeye yego ukure n'ibirato mu birenge byawe abigenza atyo agenda yambaye ubusa atagira n'inkweto komeza ndashaka ngo usome utwo tuntu twose yego Kirundi ndashaka ikinyarwanda ikirundi cyaratsinze cyagira sana aho ari ahantu cyanyuze aha uko mugaragu wanje Yesaya yego aha yego Imana ibwira Yesaya ugiye kunkorera ikintu kimwe iryo jambo ngiye kurangiriza ugiye kunkorera ikintu kimwe ugiye kwambura imyenda amahuzu yose wamukuramo uzoza ugenda wambaye ubusa
wamukuramo ukuremo ishati ukuremo ikoti ukuremo ipataro ukuremo ukuremo ndashaka kukubona wa ugenda wambaye ubusa ugira imyaka utambaye ikirango uko wavutse ugende uhanurire abanyegiputa n'abayetiyopiya utambaye ikoti ngaho mumbwire ubu nyine hano haba ikigo bazabafuramwe basasi muri ye kwa rushanti gahunda dufite hano ibirangiye ni muve iki kintu naragisomye ndatanga imana iramubwira ariko ye imana ni imana uragenda Esaya yari umustari yari umuntuzi hari n'akana ugira gutyo ukabona kambaye ubusa ko muri karitsiye ukagatereraho nyine n'umwana cyangwa umuntu w'umusazwa Esaya yari umuhanuzi wemewe uzwi mu gihugu aramubwira ngo uragiye ukuremo imyenda yose ugende wambaye ubusa Esaya imyaka itatu uzoza ugenda muri gare ugende mu isoko wambaye ubwo nibwo bushake bwanjye kandi ubwo uzoba urimo kugira gute guhanurira abanyegiputa n'abayetiyopiya hari amakosa bakoze nk'ubwo bushake bw'imana Isaya yamakuramo mwumve iyo myumvire ngaho naho nshaka abakristu bavana dufite Aburahamu Imana aramubwiye ngo urampe umwana wawe umutema buri mutwe jyewe ndihumuriza umwotsi gusa bimpumuriza nibwo wauteme utwike umwana wawe kandi yaragize imyaka ingana imyaka ijana nta mwana aza asaba imana imana ikamwahozomu kandi igitego cy'umwana ye ibyo no kwambara ubusa ni nkawe umwe ufata kimwe ntacyuke nuko se ni ukuvuga Isaya yamakura ngiyo myumvire naho icyatumi ni hasi icya namwe ikigira tumi mu kiba mwi ibihumbi ijana gukuramo ibihumbi icumi wowe utwara icumi icyenda uhe uzane kimwe ku mana ku ikanisa umuntu akaba binanirwa akagire azasaba imbabazi gusa imana imbabarire ngo ngira intege nke z'icyatumi none uzoshika imbere y'abantu bakuye amahuzu yabo bagenda kandi ramubwira ngo nuzoshika mu rugo ntacyo wokwambara kuko n'ubundi kwambara mu rugo ariko nusohoka gutya mu bantu uzoza usiga amahuzu mu rugo icyo nshaka ndagira ngo iyo myumvire yo kumvira imana ntukireba abantu imana yavuze ukava imana yavuze ngo hakubwa murebe urwego tugeze itorero twakwebse kumvira imana biragenda birusura akanduka ubushake bwawe ntiburane ubushake bw'imana urabukora unezerwe wishime igisirimba barakubita mu bakukubita mu papa gisirimba abantu bahungu umusore wariye wabaye muri sante sikuru yobuzwa n'ikibuzo bashizemo umukunga umuziki iba mu bwoko bw'ibiyobyabwenge kimwe n'ikimogi ni ubwoko bw'ibiyobyabwenge ndabasobanura semeni halelu nababwiye mu gitondo aho twateraniye kwa bakozi b'imana ndababwira ngo umuziki hari ahantu kera nakoraga akazi ka sekiriti iyo bibaye ngombwa iza mbivuga kugira ngo abantu bumvise umuneza hanyuma umushefu waje twakoranaga agakunda kuja kuzana bakagira bari bafite amafaranga gayo kurya bakamazana abandi bapose bakaza bamara gushika bakabyina uzindirimbo bagazaririmba ngo tout le monde cadavere bakamaziririmba bakanezerwa tout le monde generale cadavere
na cadavere yonderimo nimuyize cadavere bivuga umupfu uramutsubwiye umuntu kwambira ngo wa mupfuki yo kutwara mu rukiko bakagukubita bakaguhana ariko bishira mu muziki wenye narasi tout le monde kata fakubishira mu muziki aribwira ngo wa mupfuki kubera imbaraga z'umuziki musore wariye bihuya n'ubusha igikumukunga bangu kubita papa yewe muri kabine umva ingene muziki uzuryoha Dala fala forma Dimes. Hallelujah. Kama uruviga ni muziki uzugenda. Kura mawe njira mu maguru, kama mawe njira mu mitsi, kama connecten n'ubwongo. Nakubita papa. Abicaye nubwo atashoboye kuba yarekura ariko umuziki bihuye n'ubushake bw'imumukunga ushake bw'Imana barayumbe bari nabonye babayumbe ari ngwino da ngwino mwira waje mwanya muto so tema Mwe mwishaye muziki zunezeza abasore kwanezeza ababyeyi itandukanye no kugenda wambaye ubusa ye turi kumwe biratandukanye no kugenda wambaye ubusa muziki uraryoshe uryoheye umutima uryoheye ibitekerezo ushake bw'Imana turirimbire tuzababa uririmbira uwiteka mukoresheje amajwi n'ibyuma birenga mukoresheje uburyo butandukanye bwo kurana musirimba muramya muririmbamo mukora hirya no hino niko bimeze ariko nibihura na hariya birya nababwiye birura ugakwepa ukwepa kwawe ukwepsa uburure uzakwinjiza mu burure utazoshobora gukosora ushake bw'Imana nibuhura n'ushake bwawe nibyiza biraryoshe ushake bw'Imana nibuhura no kukubangamira uzihangane kukubangamira umwanya mutoya uzahakura umugisha uhoraho reka dusenge semene haleluya wirebe neza uko uhagaze mu bushake bw'Imana bwararuze urahunga iyo tuvuga Aburahamu niyo principe bakoresheje bamaze kwemera Imana no kwizera Imana byararuze ariko bihanganira uburure
byabagejeje ku masezerano akomeye kwihanganira ubururure bw'abakristo nicyo jambo twe twigisha abantu mwihanganira ubururure muzasarura amasezerano yose kugira ngo umuntu yagereho bisaba ko abaza guhura n'ubururure abaza guhura n'ibise bakristo baba pepe ba buri munsi abo bantu ntibagira ijisho rireba ngo riterere semene haleluya